ikibazo cyuko nyine igikorwa kibaye iteko rikagaragara baravuga batari kubundi iteko ryari hehe ariko riba ryarabaye itegeko mu gihe ryasohokaga kandi rimaze igihe kugira ngo rero ahubwo icyo tugomba kugera na mu banyamakuru mukadufasha ni ukureba n'ayo mategeko yose ari mukajya mwigisha abaturanyi bishobora kuba byakwigisha abaturanyi iki cyaha cyabereye amahanga gusa cyangwa n'umunyarwanda mugenzi wacyo iyo wamukozeho umuntu uwo ari we wese iteko rivuga umuntu uwo ari we wese ntabwo rivuga umunyamahanga ariko icyo tuvuga ni uko hari abantu bajijikiwe aya mategeko kurusha abandi hari abantu bajijikiwe amategeko kurusha abandi abatanga serivisi n'abazisaba wenda ntabwo ari cyo kibazo gihari ntabwo ari cyo kibazo gihari kubera yuko ibi byose twavuze ntabwo bivugamo ko ururimi ari urwananiranye gukora ku muntu umusatsi w'umuntu ntabwo bishaka kuvuga ikinyarwanda cyangwa icyongereza cyangwa urundi rurimi oya umuntu kukubaza kumutunga intoki ari butunga intoki ntabwo bisaba yuko uvuga ikinyarwanda cyangwa icyongereza ngo bimenye umuntu kuba akubajije noneho mukamusekera icyarimwe mukaseka ntabwo bishaka kuba useka mu kinyarwanda cyangwa mu cyongereza cyangwa mu gifaransa cyangwa mu giswahili oya ntekereza ko twabyumva gutyo n'abanyarwanda bakabyumva gutyo ahubwo bakabyirinda Gasaro TV kana abantu bakurikiranwe iki mwadusobanuye muri rusange barakekwaho gukora ibikorwa bikozisoni undi muntu cyangwa se abandi bantu aho hari abashyitsi bagiye aho bakoreraga muri butike mu iduka barimo kugura ibintu hanyuma aba bantu baratangira barabavuga barabaganira abantu bumva nyine bakozwe n'isoni noneho bagize ngo barababaza barabaseka ikindi cyongeyeho ni uko muri abo bantu bari bahari babafashe mu misatsi gukoraho umuntu atabishaka ntabwo ari byo ariko noneho nk'igihugu cyakira abantu benshi b'abanyamahanga baza hano ngira ngo murabizi ngira ngo dukwiye kumenya ko ibishobora gukora abandi bantu bikaba byabatera byabakoze isoni cyangwa se byumva bibababaje ariko noneho iyo bitaga n'itegeko byo urumva ko biba n'icyaha gukora ku muntu atabiguhereye uburenganzira ukamukoraho gusa ntabwo ari byo gukwena umuntu cyangwa gukora igikorwa kigaragara ko cyateye umuntu isoni ntabwo ari byo ibyo twabivuze ngira ngo rero abaturarwanda benshi ntabwo babizi buriya niyo abantu baganira cyangwa bicaye ahantu cyangwa bavuga umuntu umuhiseho ngira ngo bamwe nuko bataba babizi yuko hari n'ibiteganywa n'amategeko cyangwa ukaba wanamukoraho atanabiguhereye uburenganzira cyangwa atanabizi ngira ngo abantu benshi bazi ko ibyo bintu bishobora kuba bitabujijwe icyo tugira ngo rero abantu bamenye ni uko mu gihe abashyitsi cyangwa abo ngabo bashyitsi baza nyine bakugana ukwiye kugaragaza umuco ukabakira iyo ushobora kuvugana nabo ukabivugana nabo ariko ku buryo udakora ibintu bigaragara ko yabakojeje isoni
nicyo rero tugira ngo tuvuge kubera yuko turabizi hari abantu baturuka hirya no hino mu bihugu bakaza bakajya mu mujyi hirya no hino cyangwa se gushaka ibintu cyangwa se bakanatembera abantu rero bakwiye kubakira na yombi bakirinda gukora ibintu abo bantu ku buryo bigaragare ko bakozwe n'isoni birimo n'ibyo byo kubafata kubaseka kubavuga kubatunga intoki abantu baraho bakugana ntabwo ari byo ibi bintu byabaye ryari hanyuma nibwo bwa mbere mu Rwanda byibuze humvikana byabaye ejo nibwo bwa mbere niyo mpamvu bigiye no kumugaragara kugira ngo abantu babimenye nibwo bwa mbere byabaye ejo biva ku bashyitsi twabisubiyemo kandi n'ibigize igikorwa icyaha bakekwaho twabivuze ubwo ibindi rero twagira ngo n'abandi babyumve yuko bitemewe babyirinde kugira ngo mu by'ukuri abantu baza batugana ntibajye bumve ko batwishisha murakoze itegeko ryari rihari cyangwa ni rishasha rirahari rirasanzwe buriya abantu benshi bagira ikibazo cy'uko nyine iyo igikorwa kibaye itegeko rikagaragara baravuga batari ku bundi itegeko ryari hehe ariko riba ryarabaye itegeko mu gihe ryasohokaga kandi rimaze igihe kugira ngo rero ahubwo icyo tugomba kugira inama abanyamakuru mukadufasha ni ukureba n'ayo mategeko yose ari mukajya mwigisha abaturage aho muri hose ibiganiro mukora mu nkuru mwandika ko mwari muzi ko buriya gukora igikorwa cyakoze mu isoni ari icyaha ibyo bikorwa ni ibihe birimo kumukoraho atabishaka birimo kuba mwamuseka kuba mwamuvuga ibintu nk'ibyo bigize icyo cyamu kabireba ku buryo nyine bishobora kuba byakwigisha abaturage iki cyaha cyabereye umunyamahanga gusa cyangwa n'umunyarwanda mugenzi wacyo iyo wamukozeho umuntu uwo ari we wese itegeko rivuga umuntu uwo ari we wese ntabwo rivuga umunyamahanga ariko icyo tuvuga ni uko hari abantu bajijikiwe aya mategeko kurusha abandi hari abantu bajijikiwe amategeko kurusha abandi bazi ibintu bishobora kuba bitemewe kurusha abandi ibyo rero nibyo tuvuga yuko mu gihe bigaragaye ko abanyarwanda batabizi tugomba kubibakangurira ariko noneho n'ababikekwaho iperereza rigakorwa bakabikurikiranwa icyo cyaha cyabereye hano mu mujyi wa Kigali abanyamahanga ntabwo ari ngombwa n'abashyitsi nicyo twabwiraga ko n'abashyitsi batemberera igihugu ntabwo ari ngombwa kuvuga bari bangahe kuvuga igihugu baturutsemo cyangwa se uko basa afandi baba bagejejeho ikirego cyangwa nimwe mwabakoze yego batenze batanga ikirego nicyo twavugaga yuko hari abantu bajijikiwe amategeko ikibazo cy'ururimi afandi ntikibaze kuba ikibazo kuko abatanga serivisi n'abazisaba wenda ntabwo aricyo kibazo gihari ntabwo aricyo kibazo gihari kubera yuko ibi byose twavuze ntabwo bivugamo ko ururimi ari urwananiranye gukora ku muntu umusatsi w'umuntu ntabwo bishaka kuvuga ikinyarwanda cyangwa icyongereza cyangwa urundi rurimi oya umuntu kukubaza kumutunga intoki ari butunga intoki ntabwo bisaba yuko uvuga ikinyarwanda cyangwa icyongereza ngo bimenye umuntu kuba akubajije noneho mukamusekera icyarimwe mukaseka ntabwo ushaka kuba useka mu kinyarwanda cyangwa mu cyongereza cyangwa mu gifaransa cyangwa mu giswahili oya ntekereza ko twabyumva gutyo n'abanyarwanda bakabyumva gutyo ahubwo bakabyirinda ibi ngibi rero bikaba byarabaye navuga ngo mu minsi yashize aho icyaha aba bantu bashobora kuba bakekwaho ari gukora igikorwa gikoza isoni undi muntu rero uko benshi barakomeza kwibaza ati se ibi byagenze bite ese byakozwe bite ndetse navuga ngo iki cyaha wagikorewe ntabwo yari umunyarwanda aho byatangajwe ko yari umunyamahanga rero ibikorwa bakekwaho ni ukuba barakoreye victime kumushungera kumukoraho ku musatsi kumuseka bose hamwe ndetse bikaba byaranatumye victime abona ko yabaye igishungero bikanamukoza isoni mu bantu bari aho rero uyu munyamahanga akaba yaragiye mu iduka rimwe aba bantu bakoreramo hanyuma ibi ngibi akaba ariko byagenze ibyo ari byo byose wenda niko bakunda abantu baganira bamara kuganira wenda umwe akabwira undi kintu hanyuma bakongorerana cyangwa se bikagira ukundi bigenda twebwe kuko tutari duhari reka dutangaze amakuru twahawe
Nero iki cyaha gihanwa n'ingingo y'ijana 35 y'itegeko nomero 38 akarongo 2018 ryo kuwa 30 akarongo z'ukwa 8 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Iyo ugikekwaho agihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarenze imyaka ibiri, ndetse hakiyongeraho n'ihazabu itari munsi y'ibihumbi 100 by'amafaranga y'u Rwanda, ariko nanone itarenze ibihumbi 300 by'amafaranga y'u Rwanda. Ariko iyo cyakorewe mu ruhame uwakoze icyaha ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kitarenze imyaka 3 n'ihazabu atari munsi y'amafaranga 500,000 by'amafaranga y'u Rwanda, ariko nanone itarenze miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda. Ndetse ibyo bihano bishobora no kwikuba kabiri. Urugero, nk'iyo uwagikoze yagifashijwemo n'abandi umwe cyangwa benshi, cyangwa uwagikoze yakoresheje agahato cyangwa ibikangisho n'ibindi bigiye bitandukanye. Rero ngire ngo benshi mwabyumvishije, ndetse harabari buze kwibaza ati se ni gute ko umuntu ashobora gufungwa byagenze gutyo. Ndetse nagira ngo mvuge ngo guharabika umuntu cyangwa se kuba wamwigira wenda ukamuvugira amagambo atari meza cyangwa se kumukomera, ibintu nk'ibyo nk'uko mwabyumvishe bihanwa n'itegeko. Rero bakunzi bacu benshi mwibazaga uko byagenze, se bimeze bite, se hatangajwe iki, ariko noneho ndakeka uyu munsi musobanukiwe. Rero nge twe turi kumwe muri iyi nkuru ni Sandra nk'ibisanzwe dusanzwe tubana mu nkuru zindi, reka mbabwire ngo nakagaruka. Ciao. Nukuri nanjye ndabakunda cyane, kandi wari busige comment uruwingenze kuri twe umunsi ku wundi. Gasaro TV.